Ujya ufatiraho mfiteho kuri WhatsApp, muzatuyange ngo ni WhatsApp. Reba hano, ubwo ugi reba hano, akira, akira. Ampaye inka. Ah, areba neza cyane, arebe neza cyane. Uri mwiza, ntacyo. Teka nkogoje nyine. Turogo harya ni ukubumaraho. Kureho, kureho kanyina rwose hejuru. Niko twatangiraga tubwogosha. Ahubwo wowe uzirebe man, kuko ugumye kureba umuntu ushaka kugira ngo werekane yuko uri mwiza, ntacyo uri cyo kiri imbere yanjye, kubera ko nawe wabibwiye, nawe uzabigeraho. Kuro ako. Urashaka kwigira intasi. Ko we Claude we, ako kantu urumva hatarimo isomo rikomeye ku bajene se? Urashaka kwigira intasi. Ako ndigisha gaswere ngewe, ahubwo mu minsi iri imbere. Ese n'undi ko usanzwe wigisha? Cya kintu cy'amabuno cyagucitse gute we? Ikizi. Byari bikunaniye. Bimwe bibiri bihagaze. Uriya baby se? Hari uriya niba ari mukuru we anywa inzoga. Uriya ni mukuru na murumuna nyine. Nzajya kumugurira urwo bita ururasanonye. Uriya mumere ni muzima gaswere. Ni umujura ariko. Ese utabaye umujura muri uru Rwanda rwa Kagame ubona waba iki? Muvuga ngo ni umunyamitwe. Erega nyine none ko muba mwahuye muhwanye. Nabonye umunyamitwe undenze. Wayamuritse nawe, wahise uvuga ngo nanjye muzehe ndemeye. Uriya we nzamwiba ariko. Uzamwiba. N'igito bazakimpa neza ja. Ese ubu ubwenge ko yavuze ko utakigira? We ntabwo ushoboka gaswere. Byarangiye bwenge.